ndurwo geza bigaramarwa ngarambe umurenzo kubana mize umutwa dutangira muze ngabe yanze gushira makenga ati ndi nkera yabeza igitaramo ntarimo kicwa nirungu imbaraga y'abasore mpimbara bandora na urampiga ubuhanga nabona hagararanye nabona babwira ngo twirushize nkeza mihigo kirangirire cy'umusoro uyobora gisoro nyuwe kabiri kandi ndakuja mu parliament nyamukamya rukanda nyamifunda rwa seburi koko kizi cumba giritarwa yagasimba kabagwa ntikaribwa gati gatemwa ntigacanwe togere mu nkubu tagombe nabaza ibanze mu mahina ninyamukamya rukanda nyamifunda rwa fizi twarwaye ndinjewe mbona nkuko mfite itamari tubutse byerekana ngo nari yacyacijumba cy'ikivunde bokereza umusaza umusoka sukumbira umukecuru akabambira ati mu kime nkirire cyo kabura ubugingo abo ni abanadizi muragahinga aho mubyariza abana murakeza umwanzi arakabura icyarya cya gishimba cya kijumba cy'ikivunde wokereza umusaza umusore agasuka umukecuru akambati mu kime nkirire cyo kabura ubugingo bakigerezeho cya gishimbo cyagishimbo bita nyiramwigondoro mwiza arahenda maze ahendagurira mu nda maze itamana itoto biratotogera abana nibo babona yuko ari abageni niyo mpamvu jima yabonye umukobwa w'afurika no kuko aryaga abati ndagukunze shauri itoto murakabyara nanjye ubwo anda nkura mutware musinga mukuru kandi urabizi inshuti y'abasinga maganga y'inkuba mwakoze cyane imana wongera umugisha urakoze governor with due respect to adopted protocol doctor imana intore ndi byamazi magari ndimbuka ndende sebuja wunganitse ndi rusimbi rw'umusore rukara rw'imfizi kirangirira cy'umusore ndakara ko mundi yavuga akera ngakomoka mu ntwari zo kwa muhozi Naona leo spirit of giants na jeni kasempa umungu tubyiganye ndabyutse umutwara sinzira guma aravuze gisa n'abatware cyarutera ubwoba gutera icyumuntu gutikura rutera ubwoba nama nihura rusengo basingiza mu ishengero ry'intwari yavuga amahanga gahora ngitwe ndare batinya rutikura mu kinzi rwa gitinya indege yangurukanye bidatinze sinakutse umutima mu nda kunaringiye mu gihugu cy'iyo batanu ntegereze abagore niyereka abagabo rutaburishemo mu ishengero ry'intwari tatanya bantangira ngahumuriza bamfungiraho bakanyita rurengera mpunzi ndisamba ndibagwa ndikubita ndihinde bitugu bitumva ibinegu agasozi ndahe gashira irungu abo batanzi barambaririza abo banzi barambarirana ndi rudahigwa ibinyomo rwa mukiranuzi ndika ibibi cy'umukinzi nakandagiye amatafari ahinduka isima batanshikiriza amaso barambitse ndi nyamamara irangwa n'amarere rya semukimu isinga bunganyika by'inshoda ku rumugirizo rwa gisoro abakimbiri n'abanyarambura bagambanye simvugana n'ingoma nitwaje imbunda kirazira ntisaka ibikira ku rusenge rwa muganga yikuba ndumbwaye bw'urubingo ndakanya agacamanga ye aho amacuma cyanjye ndi umuhungu ukundwa n'abagabo ndakamara imari ndakamara amagambo ndi inyana y'ubugondo icyumba giritarwaye ndi kubikubita ijyanye ndagacuka mukenya n'inkomeza abagabo abo kwa muzehe afurikano namuze y'inkoga muragahorana imana imana ibarinda ntigasinzire muragahora n'abageni beza muragahora n'urukundo muragahoraho mwiriweho mwese muraho ok murakoze cyane nanjye kagure bakuru bane rw'imfizi igenda nitwa ruzira ku mugi cyazi cyera kikaba icyirabura nkitwa rusimbuka ikirunga ndakara ko mu nda yakuramo ngakomoka kuri rwaretse rw'abasa bose ndagasore gashamanga ye karasanya kidena gijya ku rugamba kagasize inkumi mu ruhimbi nisaka ibikeye ku rusenge ntiyarujyamo ndongo n'iry'amazi magari ry'imbuga ndende shebuja w'inganizi nkitwa inkeragutabara nicaye mu bwara bwa nkusi nasimbutse ikirungu mukuru gihugu aranyemera umwami anyita munumu n'abakobwa beza banyita rukara rw'igikundiro abariho banyita umugabo ndavuga sinda umugabo n'umutabazi umugabo ntirwaretse kunywa na genzi egisipedito batubyeye burya amatwara mfite n'amakesha mfite nibo mbikesha abisha bambonye maze kwereka imbere y'abagabo bantera ni batandatu mfata umuheto wanjye n'umwambi ndatemuka ndarekura bagiye hejuru umwambi uje hejuru barya hasi umwambi uje hasi bajya hirya umwambi uje hirya bagarutse hino umwambi uragaruka nivuganyemo batanu wa gatandatu muhindura impamvu inshingwara itabura intwaro kibamba nayigarura ikibanda amacumu agomba kwegereza umubiri abambonye batukura muri intwari ndavuga
It is very massive. None of our